uretse kurakara nshuti yanjye. Bamwe baragiye abandi baratashye n'isaha bamwe baracyatabaruka, ariko njyewe nawe turacyariho. Nuko byari mu mugambi w'Imana yuko uzakanda subscribe kuri Hagai TV Rwanda. Ahari 2023 yagenze nabi, ariko nukurinda kwifuriza ko 2024 uzakubera imfura mu yindi myaka yose wabayeho. Uwiteka Imana azakomeza kurindira ubugingo kandi aguhaza uburame. Kanda subscribe urabugize neza. Mu buzima tujye tugira gufashanya. Ndabizi uyikanze uzi ko ari impanuka nkuko kuri kubibona, ariko ntabwo ariyo, ahubwo ni muri buno buryo ne nabikoze. Ngaho yikande kandi Uwiteka aguha umugisha. N'ukuri wifurije kuzagira umwaka mushya muhiro wa 2024 uzakubere mwiza. Uwiteka azarinda ubugingo bwawe, azaguhaza uburame, azakurindane n'umuryango wawe. Uyu munsi niba utameze neza, reka nkubwire ngo komera uhumure, Uwiteka n'Imana yawe ntabwo yakwibagiwe. Shalom, shalom.